ntabwo ujya gusenga ibunaka, ntabwo ujya gutanga ngo ibya cumi n'amaturo, ntabwo ujya kuririmba, ntabwo ujya gukora imirimo. Kandi wowe amasengesho ni ubucecura abantu baba bari kwiyambika bibwira ko ari byo Imana izongera kubareberamo noneho ibagarure. Wapi muri Zaburi ibice 58 ibice 58 guhera ku murongo wa kane niho bavuga ngo abantu baba abanyabyaha uhereye mu ivuko ryabo. Imana ubwayo yitegereje mu bantu ibona nta munyabwenge urimo wabasha ngo gukurikira Imana. Ubundi kwirirwa umbwira ngo bamwijuru ijuru bamo twirirwa dukubitana ngo nibivuze ko nanjye nshobora kuba mba ndi mwijuru tugendana ntabizi. Ntabwo ikibazo ari itunda cyangwa ikindi kintu abantu bavuga babeshya abantu kwitunda ariryo rya oya, ahubwo ikibazo cy'icyaha cyagiye mu muntu ni ukutumvira Imana ibyo yari yamubwiye ngo icyaha ngo ni ukwiba no kwica no gusamba. Icyaha umuntu yakoze ni ukutumvira Imana kandi cyo kwigomeka. Journey TV Show, living the gospel, sharing God's grace. Yes, reka nizere ko mumeze neza ndetse mukomeje kugubwa neza mu bice murimo bijye bitandukanye. Mbahaye ikaze kuri Journey TV Show abadukurikira bari mu bice bijye bitandukanye bigize isi yacu. Ubwo mba mvuga abari i Burayi, abari muri Aziya, abari muri muri Amerika, abari muri Afurika muri rusange. Imigabane igize itandatu uko ari itandatu ariye ni itandatu ra cyangwa yabaye irindwi ariko ni itandatu. Ubwo ndi kuvuga iyonzi niho hari undi urimo mu ntavuze nawe nyine ubwo nkwaye ikaze ndetse ndanagusuhuje. Hanyuma niba ugiye dukurikira cyangwa se akaribwo bwa mbere dukurikiye, making a sure ko wakoze subscribe kuri aho hasi harabona hantu handitse subscribe, uhakande uhita ukanda no kukazogera kugira ngo ikiganiro tuzajya tukugezaho kizajya kikugereraho ku gihe. Mbere twari twarabamenyereje kujya tubashyiraho ibiganiro buri munsi, ariko twaje guhura n'ikibazo YouTube channel yacu igira ikibazo, ariko ubu cyarakemutse. Akaba ari nayo mpamvu mubona noneho dusa nk'aho tuje mu maguru mashya kandi tuje neza. Mama ndi kuvuga ngo tuje neza, muri kubibona imbere za kamera hari umumama wambaye neza, wasutse ibintu, niba ari ugusuka niba ari ugusokoza, wasokoje ibintu byiza, ugaragara neza. Akaba ariwe tugiye kugirana ikiganiro, ariko mbere y'uko tugirana ikiganiro aratangira asuhuza abadukurikiye kugira ngo bamenye umuntu turi buze kuganira. Yego, murakoze cyane. Yego, umuntu uri kuganira agiye kubibwira, ariko kubibwira mu bice bibiri. Ye kubabwira izina rya hano mu isi niswe n'ababyeyi banjye, ariko nanababwire n'irindi zina yego niswe n'umubyeyi wanjye wambyaye ubwa kabiri ariwe Imana. Imana umubyeyi wawe wakubyaye bwa kabiri? Yego. Mpamvu byose birakenewe ayo mazina yombi, turaza kubibyinjiramo cyane kubanya babisobanukirwe, kuko hari umuntu ushobora kuvuga ngo Mana umubyeyi wanjye wa kabiri, umuntu akavuga umubyeyi wanjye wa mbere, nyine kubisobanukirwa bikagorana, kuko hano dufasha abantu nyine kugira ngo basobanukirwe. Yego. Ubwo rero mu mazina y'inaha nitwa Mukamurenzi Edisa, hari abanzi nka Teta, hari abanzi nka Gikundiro, ariko ayo yose ni amazina abantu bitana hano mu isi bitewe n'uburyo baba babanye. Ariko umubyeyi umbyara yanyise Mukamurenzi Edisa. Umubyeyi rero wo mu ijuru ariwe Data Imana yanyise umutagatifu, ariko si no kumunyita gusa, ahubwo yangize umutagatifu. Muri make mu Kinyarwanda kindi, umwera, umuziranenge, kandi utagawa, udafite icyaha na kimwe. Nuko udafite icyaha na kimwe. Arakwibwiye atwibwiye ko ari umwera, umutagatifu, umuziranenge, umuedisa, umuteta, amazina nk'ayishoka. Ayo yose nyine nayo twitana kubera gutya. Rifite agaciro niryo. Ni umwere. Umwere. Ukunda irihe muri ayo ngayo? Umwere cyane. Ukunda kuba umwere? Umwere. Ariyo mpamvu ushobora no kuba wajya wambaye imyeru. Uwo mubyeyi rega. Kuza umuntu kubyara niyo mpamvu wajya wambaye n'umweru?
Oya, agari yo mpamvu. Nangize ngo ni kwa kuntu ushaka kuvuga ati ngende umwere mbangoma no kugira. Okay, umwere. Ni umwere mu mutima mutagatifu, mu mutima. Akusubu nangi ubukuntu nsa gutya na umwere. Ngomana nirabura. Okay, gutya inyuma nge nk'umuntu. Sibyo. Nakureba habona nyine kuri igikara uyu nkabona ni inzobe ye nkabona nsize ariko umuzungu cyane nyine umwere mu mutima nuko ndu umwere nubundi bitavuye kuri nge ahubwo bivuye nyine kuri data wambyaye yangize umwere we kugitike kuko inyuma hano ntago naba umwere ngo bikunde ariko ni mu mirimo mvuga no mu kuba umuntu nyine yaba umwere ngo yemerwe n'Imana ariko we ubwe yangize umwere ku bushake bw'ibiturutse mu rukundo rwe yego ubwo muri makeya hano mwisi kuba umwere biragoye no mu mirimo ntago wabishobora kuba umwere ubwo se umuntu yakumva kubwo umwere noneho niba kuba mu mirimo yo mwisi no kwisi wa kuba umwere bigoye ubwo aho waba uri umwere se haba ari hehe kuba umwere ngo abantu biragoye biragoye cyane kuba umwere kuko ntibinashoboka mu muntu ntago habamo kuba yaba umwere ariko katubivuge mu buryo nubundi abantu babasha kumva nituvuga umwere hari gihe umuntu ahita areba inyuma nkuko wahoze ubivuga ndi kuvuga kuba umwere nyine mu mirimo y'umuntu mu mirimo y'umuntu ntago ashobora kuba umwere ntibibaho impamvu nuko umuntu yavutse ari umunyabyaha niyo mpamvu rero nta n'ikintu gishobora guturuka ku muntu ngo kimugire umwere kuko umuntu yabaye umunyabyaha uhera mu ivuko rye yabaye umunyabyaha guhera mu ivuko rye n'ijambo ry'Imana rirabivuga muri Zaburi muri Zaburi ibice 58 ibice 58 guhera ku murongo wa kane niho bavuga ngo abantu baba abanyabyaha uhereye mu ivuko ryabo noneho n'ahandi muri Zaburi niba abanzira ibice 53 naho hakavuga ko Imana ubwayo yitegereje mu bantu ibona nta munyabwenge urimo wabasha ngo gukurikira Imana ngo ashake Imana ubwo rero bivuze ko Imana ubwayo ariyo yabihamije ko mu bantu nta muntu ushobora kuba umwere biturutse ku muntu ku giti cye kuko umuntu avuka ari umunyabyaha ngewe rero ndaza kubaza nk'umunyamakuru baraza kunyihanganira kubera ko hari igihe ushobora kuza kuryoherwa wenda n'ibintu ndi kubwirwa cyangwa se nkumva ari ibyo ndi gutekereza ndaza kubaza nk'umunyamakuru impamvu ya mbere yatumye mbatumira ko ninjye wagutumiye nigeze kumva uvuga ngo ntago uba mu isi ngo uba mu ijuru ndavuga ko si umuntu twirirwa na hano kutavuga ngo ntago aba mu isi iryo juru ubamo ni iryahe ubundi kuwirwa umbwira ngo uba mu ijuru ijuru ubamo twirirwa dukubitana ngo ntibivuze ko nanjye nshobora kuba mba ndi mu ijuru tugendana ntabizi wowe se kuko niba uvuga ngo uba mu ijuru kandi mbona hari igihe tuba turi kumwe bivuze ngo nanjye tuba turi kumwe muri iryo juru iryo juru ubundi ubamo uhora umbwira kuba mu ijuru ni bo ijuru rero katubanze dusobanure icyitwa ijuru yego ubundi ijuru abantu barivuga ukuntu gutandukanye nawe ujye umbwira ko ujya gusenga cyane sinkubaza aho usengera ngiye ndirimba no muri korali nta kibazo cy'amadini rwose nkubajije nta by'amadini turi bwinjiremo nabyo turita kumenya ujye umbwira ko ujye ujya gusenga yego ariko nanjye nkubajije intego ikujyana gusenga ni iyihe Wenda nuko abantu ngiye numva babivuga mu buryo butandukanye cyangwa babusobanura mu buryo bitari bwo actually ngiye nagomba mvuga ngo ngiye gusenga mvuga ko ngiye guterana ariko hari ikintu cy'intego nawe ufite kuzajya mu ijuru ubwo ndi gushaka kugira ngo dusobanure rya juru warumbajije yego iyo ntego ubundi kujya mu ijuru ko ntabwo binsaba ngo nuko nagiye hara gusenga gusa ahubwo kujya hara gusenga ni bimwe mu bikorwa bituma cyangwa se ni bimwe mu bimfasha guhora ndi consistent mpozaho nyine kugira ngo iryo juru nshaka ndi kumaranira kujyayo hahandi uri kumaranira kujya ndi guharanira kujya ngo nzajye kandi twabonye ko mu muntu
nta kintu gishobora kumuturukaho oya nago kuri ngiye ku giti cyanjye nyine nange nigo nago nari bubyishoboze ariko se na Yesu ajya kugenda ko yasize avuze ati ndagiye ariko nubwo ngiye nago mbasize mwenyine simbasize nk'impfubi nzaboherereza umwuka wera azababera umufasha bivuze ngo rero ngiye nago nabyishoboza ariko umwuka wera arabinshoboze okay reka duhere ku cyo kijuru na mwuka wera nta kibazo rero abantu benshi bari kumaranira kuvuga ngo bazajya mu ijuru kubera ko baba mbese bafite uburyo bumva nyine babayeho nabi muri isi ariko impamvu barabwiye ko mu ijuru ari ryiza mu ijuru ari ryiza ariko impamvu itera abo bantu gushaka kujya mu ijuru nuko baba babona ko aho bari ari habi tubanze turebe impamvu ibatera kumva aho bari ari habi nuko mu muntu kandi umuntu anasenga ashaka kujya mu ijuru anafite ibya byinaha bifatika atanabifite abo bose mu buryo bwombi baba bajya gusenga bashaka kuzajya hehe mu ijuru impamvu rero ni nuko ibi by'isi umuntu aba afite ariko akanumva ko bidahagije ko ashaka no kugira ngo azajye mu ijuru ni ukuvuga ko nta gisubizo cy'ijuru kiri mu by'inaha mu isi ubwo nituvuga iby'inaha mu isi harimo ubutunzi bwose ubona guhera ku rubyaro guhera ku mazu guhera ku mafaranga n'amabanki mbona nyine ahari no guhera mbese no ku bindi bintu byose mbese two kubirondogura kugira ngo tudatinde ni ukuvuga ngo rero kuba abantu batabona igisubizo muri ibyo bintu bakaba bumva igisubizo ari uko bashaka kuzajya mu ijuru nuko impamvu abantu bameze gutyo kandi bafite n'ibyo ngibyo twabona bifatika byahesha umuntu amahoro nuko umuntu nyine muri we yabaye umunyabyaha ariko muri ubwo bunyabyaha akaba ari ubunyabyaha nyine bumurimo kwa kundi twavuze ngo umuntu aba umunyabyaha uhereye ku ivuko rye yego sibyo impamvu rero umuntu aba umunyabyaha uhereye ku ivuko rye ushobora kuvuga ati si umuntu yaba umunyabyaha ahereye ku ivuko rye gute kandi tubona ibyaha umuntu yabyihannye ashobora kuba umwere umuntu rero ubwo yari ari kumwe n'Imana muri Edeni Adamu umuntu nka Adamu wari uhagarariye inyokomuntu umuntu Imana yamuhaye itegeko ngo iyi Edeni ngo ushyizemo ni ukuvuga ngo aho tuhahere kuba mu ijuru ni ukuba ahantu ubanye n'Imana ahantu uba uri kumwe n'Imana sibyo cyagiye wa muntu ari kumwe n'Imana yari anezerewe buriya yari ari mu ijuru sibyo ariko Imana imubwiye ngo umunsi wariwe kuri iki giti no gupfa uzapfa hari igiti Imana yamubujije noneho umuntu amaze kukiryaho sibyo Imana yahise imwirukana hehe muri Edeni ubwo abavuye mu ijuru sibyo hariya rero yari anezerewe yari ari mu ijuru kuko yari ari kumwe n'Imana ariko kuko Satani ari we washutse umuntu akinjira mu muntu ubundi Adamu akimara kurya kuri kiriya giti Imana yamubujije ntabwo ikibazo ari itunda cyangwa ikindi kintu abantu bavuga babeshya abantu kwitunda ariryo rya oya ahubwo ikibazo cy'icyaha cyagiye mu muntu ni ukutumvira Imana ibyo yari yamubwiye ahubwo akumvira nde Satani noneho umuntu ahita atandukana n'Imana nko kuva mu ijuru ahubwo ahita bumwe na Satani nko kuba umunyabyaha asa ubundi Satani ko bavuga ngo yamanuwe mu ijuru kubera kwigomeka yigometse ku bwa Adamu cyangwa yigometse ku bwa mbere ku bwa nyuma ya Adamu cyangwa yigometse ku bwa mbere ibyo kuvuga ngo ku bwa mbere no ku bwa nyuma icyo abantu babasha kumenya ni iki nuko Satani igihe yigomeke yamanutse mu ijuru kuko yari abanye n'Imana yayibona kubera ubwibone aribona ashaka ubwo bwibone rero yamanukanye mu isi niyo mpamvu Satani amanutse mu isi Imana yavuze ko wasiwe ugushije ishyano nuko Satani yari amanutse mu isi kuko
yari ari kwigomeka kandi ko kubyarabaye ubwigomeke bwe bwahise bugaragara ubwo yahitaga ashaka ko numuntu nawe ahita yigomeka ku mana kandi koko byaranabaye yigometse ku mana kubera satani nyine ubwo ari nk'umuntu twumverega utajya ku rusengero ushobora kuba guye kuri kino kiganiro yigendera kwa kuri umuntu ashaka kuba ari gutembera imihanda akagwa kuri YouTube akagwa nko kugira turi kugirana akibaza atari ko se imana satani yigometseho satani yigometse ku mana ari mu ijuru kandi bavuga yuko umuntu ariwe wabeshye Adamu na Eva kugira ngo bakore icyo cyacyo kutumvira none se umuntu ariwe wabeshye nyine satani inzoka bugeje binyuze mu nzoka ngo satani icyo gihe cya Adamu satani yari yakamanuwe yarakiri mu ijuru cyangwa none se niwumva ko satani nyine yari yamanuwe yari ari mwisi yari amazi gihe ari mwisi ubwo yari yamanuwe nyine kuko ya no ikimenyimenyi ibyo byose yabirebaga biri kuba kuko nini ishyari yagiriye umuntu kuko umuntu yari abanye n'Imana neza rero kwigomeka kwe n'ubundi agushyira mu muntu bituma umuntu nawe ahita abumwe na satani muri make kiriya cyaha umuntu yakoze ntugire ngo ni ibintu by'amateka abantu bavuga bigishanya nyine ahantu hariho hose ngo icyaha ngo nukwiba nukwica no gusamba icyaha umuntu yakoze ni ukutumvira Imana kandi cyo kwigomeka ku mana ahubwo akumvira satani ubundi cyane kimwe nuko utumvira imana nuko utumvira imana nicyo cyaha kimwe cyo nicyo cyaha ubundi imana ibana no ku muntu ibindi se babibara kuko ibyo icyo nicyo nyine umuntu yahereyeho kandi natwe twari turi muri uwo muntu muri Adamu tumurimo rero no kuvuga ngo ubwo Adamu yacumuraga ubundi Adamu yarahagarariye inyoko muntu niyo usomye muri Bibiliya z'Ikinyarwanda zitandukanye Adamu bisobanura umuntu rero ubwo no kuvuga ngo Adamu ubwo yarari gucumura n'umuntu udukurikiye amenye ko nawe yararimo muri Adamu ibyo umuntu yakwigira byose ari gukora ibi n'ibi Imana buryo kubaraho icyaha cyagihe Adamu yagikoraga kandi ikuba Imana ikikubaraho nuko nyine nta n'ubushobozi bundi kuko wabaye umwe na satani wagira bwo kugira ngo n'ubundi icyo cyaha ukikuremo nese uri kumva Imana hatari abantu yarenganyije oya ntabwo Imana irenganye kubera iki se Adamu yakora icyangiye nkaza nkakizira kandi ntari Adamu ubwo Imana mu bubasha bwayo no mu bumana bwayo ntigigire ikosa nta n'ubwo izarigira nta kibazo wayibaza nta niyigigira ikosa kandi ntigibeshya njyewe ndi umuhamya wabyo kuko uriga ni papa undi iyo uri kubaza umwana se nkubaza kuri papa wawe iyo uri kubaza umwana se ni ukuvuga ngo tuba tuziranye kuko umwana aba afite amabanga ya papa we noneho nkaka nkubaza ikibazo cy'amatsiko ikibazo cy'amatsiko niba Imana ishobora kubona ko Adamu yakoze icyaha ari Adamu atari njyewe nanjye nkaza nkitwa umunyabyaha kandi navutse nta kintu ndi umuziranenge ndi umumarayika ko cyane umwana akina muto bamwita karo cyo ni ikinyoma ntabwo umwana bari umumarayika icyo ni ikinyoma nk'uko ijambo ry'Imana n'ubundi twabivuze twarisomye ni muri za kuko gusoma ijambo ry'Imana si uko nawe nushaka kurifate ni Zaburi nyine ibice 58 uhere ku murongo wa 4 abantu uko baba bagira nabi uhereye mu ivuko ryabo ni ukuvuga ngo rwa ruhinja ntabwo ndi kudetaya ngo gushya ntabwo ndi umuntu avuka ari umunyabyaha niwe defande aho tutari kumvika niwe defande Imana sitarobanura ntabwo ibeshye urikumva Imana ikabita nabeshye ni ukubera iki Imana ishobora kwifata ikazi kareba njyewe uvutse ntaramenya gukora kuko byanga bikunda icyo cyaha cyarakozwe Adamu yarigometse yanze kumvira Imana ngo yakora yarambwiye ngo nurya kuri iki giti no gupfa uzapfa hanyuma Adamu araje arakiriye bivuze ngo Adamu niwe ukoze icyo cyaha na Adamu ariko njyewe se mbije munde ko ntari impari Imana nk'umucamanza utabera Imana nyine yaremye ijuru n'isi nk'uko nyine mu itangiriro tujya tubisoma uburyo Imana ariyo yaremye ibintu byose buri yiremye Adamu yari imuremeyemo abantu bose kuko n'ijambo ry'Imana riravuga ngo kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana ariko nanone ngo abantu bacumuye ku mana muri Adamu ngo niho twayicumuriye iyo usomye mu Baroma 5
murongo wa 18 ni wa 19 kikwereka ko umuntu umwe yarahagarariye abantu bose haravuga ngo none nabishaka ko dusoma nta kibazo turasoma haravuga ngo ngo kuko igicumuro cy'umuntu cyatumye abantu bose baba abanyabyaha uri kubyumva aho tugarukiye aho kuko nitujya ku gitambo niho turavuga ibindi kuko igicumuro cy'umuntu umwe cyatumye abantu bose baba iki abanyabyaha urumva rero imana yari yashyizeho umuntu umwe kugira ngo ahagararire umuntu wese niyo mpamvu rero ubwo bw'imana yari yahagaritse umuntu umwe nk'urugero nk'urugero rwo rw'umuntu uhagararira undi sibyo muri make twahera nko mu kibuga sibyo nko mu kibuga habaho amakipe agiye atandukanye yego sibyo no kuvuga ngo abafana nabo baba bahari ubuse dufata yahe makipe wowe yivugire amakipe kandi fata ikipe y'abakristo n'iy'abanyabyaha nubwo wanavu utanga urugero rw'ikipe runaka n'indi cyangwa ukihimbiri yawe nka APR na Rayon tuvuge kuri APR na Rayon noneho reka tuvuge gutya tuvuge ngo wenda Rayon ihagarariwe n'abakinnyi wenda 11 sibyo APR nayo ihagarariwe n'abakinnyi 11 tufatereyo sibyo igiye mu kibuga abakinnyi 11 bahagaze bahagarariye abafana bose abafana aho bari hari abategereje iki bari kureba sibyo ko ikipe yabo reyo abakinnyi boherejwe hari yabarobanuye kujya gukina kugira ngo batsinde babategereje wiki intsinzi sibyo abafana hariya nicyo bategereje yewe hari n'uburyo baba bari gufana nyine bashyiramo imbaraga bashyiramo umurindi bashyiramo ibintu byose noneho babakinnyi 11 nibo bahanzwe amaso ko barobanuye kugira ngo bahagararire reyo abafana nyine bose kandi abafana baba ari ibihumbi yego numva ko na reyo bifite ibihumbi byinshi nuko noneho babakinnyi 11 tuvuge ko batsinzwe sibyo nibo bagiye mu kibuga abafana aho bari bya byishimo yakuraje bari bafite bagize gute nabo baravuga ngo turatsinzwe kuba rero bari abakinnyi 11 bagiye mu kibuga bakinnye nabi bagatsindwa ubwo bahise batuma n'abafana bose nubwo batagiye mu kibuga batsindwa nuko n'Imana yahagaritse Adamu nk'iyo kipe y'abantu bose abantu nyine n'abambuye mbaye umubiri inyoko muntu yose ihagarika Adamu hariya kugira ngo ahagararire abantu imutegeka ko adakora kuri iki kintu umukinnye nka Adamu arangije atumviye iki Imana yamubwiye agira gute aba aratsinzwe atsinzwe rero ubwo no kuvuga ngo inyoko muntu yose nuko nguko yari ahagarariye inyoko muntu nuko Imana yari yarobanuye umuntu umwe kugira ngo ahagararire inyoko muntu nuko wisanze niko n'abantu bose bisanze yewe na turi na biriya byo kudefanda ngo gutya inyoko muntu yose ivuka ari ubunyabyaha niko no muri mwese muri uko kuntu twisanze niba ntaguciye mu ijambo yego kubera iki wowe ushobora kwifata aka kanya ukabura kuvuga ngo wowe nguba mu ijuru reka nyine nibyo ijuru rwa kandi twembi twarisanze nibyo turi kwerekezaho nibyo nyine niko bigomba kugenda tuba tugomba guhera hasi kugira ngo abantu banasobanukire uko kuntu rero Adamu yarabanye n'Imana ubwo yarahagarariye abantu atsinzwe twese nyoko muntu tuba dutsinzwe n'ikimenyimenyi nuko Imana yahise imwirukana hehe muri Edeni nko mu ijuru nyine aho umuntu abanye n'Imana sibyo ubwo kuba mu ijuru cya mbere dusobanukiye ko ari ukuba ahantu ubanye n'Imana sibyo
nuko twese rero twatsinzwe uko twese twatsinzwe n'ikimenye imenye nuko n'umwana ikikwereka ko n'uruhinje bwo badefanda ruvukane cyo cyaha umwana ashobora kugira gutya umwana ntaramenya no kugenda ntaramenya no guhagarara wa mama we amuha nk'ibere sibyo umwana yatinda nyina yatinda kuri mu mwana ibera kari kocura arari kocoye se ari nyina wamwigishije kuruma ibere kugira umujinya nuko ni ikimenyimenye cyuko umuntu avukana icyaha kandi ntabwo nyina yamwigishije kurumana sibyo ahubwo nibyo yavukanye noneho uranyemerera iki kiganiro tujyana tugikura mu ma episode ko byose nawe twabihera rimwe ngo babyakire babirangize ari tubaze duke ndi buze kongera kubaza duke cyane kugira ngo noneho basi ikindi tuzaje dukorana igice cy'akabiri igice cy'agatatu abakubaza ibibazo bari tari kumva ibintu uri kubabwira ko ndabizi ko nabo bahari bameze nkanje bahari bumva bafite ibindi bakubaza bagiye babibaza noneho nihute se kugira ngo ngere ukuntu nageze mu juru ndi kugira ngo nikoze ko kugicamo actually urumva twagomba kubahereza nka introduction kubatangira kubanyuriramo kugira ngo tubahereze intangiriro muri make noneho iyo ntangiriro tuzayikomerezaho dukomeza dukomeza tugenda tubaha ibice bice episode kuri episode kugira ngo kuko hari abantu badakunda kumva ibintu byose icyarimwe noneho bagake gake none n'ubutaha nitugaruka tujye tuzadushingira kugira ngo twabajije none tubaze n'ibyo bakubajije ko ngiye nshobora kukubaza ngiye nukanamfatirana bamara kumfatirana ugasanga wenda ndemeye ariko reka hari n'undi ku ruhande ushobora kugufasha akakubaza nawe none twembi tugasobanukirwa kurushaho yego ubwo ariko nanone bitavuze yuko buri wese nyine uko yumva ibintu nuko ababyumva ntabwo bivuze ngo uko umuntu yumva ibintu bize bihindura uko ibyawe ahubwo numva hari icyo byagufasha ubigendereho numva ntacyo byagufasha ubyihorere uko ngo wamenye byinshi azabazwa byinshi so anima turimo tugenda dusa nk'abayegera kugira ngo kwabonye ko dufite n'abandi batumirwa tuzakubahuriza hamwe kugira ngo neza n'amasaha tuze kuyabyariza umusaruro rimwe bataza kunyijojota ngo nabakeye nta kibazo reka none twinjire ku kijyanye n'ukuntu wirirwa umbwira ngo ubu ngubu turi ku mwana uba mu ijuru ubwo naho tugiye iryo juru ubamo ubanamo nandi uribamo wenyine turibanamo cyangwa hari abantu bagenewe kuri bamo hari n'abategenewe kuri bamo kubera ko rero papa papa ahantu ari hose ni ya mana wavugaga ni ya mana utagira wumva bavuze ngo papa nkuko wamamagarariye yatsinzwe agatuma nyine mva mu ijuru ubwo nanjye nari mvuyemo hari uburyo data nyine yambyaye kwa kundi nakubwiraga by'ivuko rya kabiri noneho ambyaye yambyaye muri ubu buryo habayeho wamagarariye ariko imana data ihita ishaka nanone kuko ari nyabwenge ifite ubuhanga ni imana ikomeye ni imana ifite imbaraga mu rukundo rwayo ntabwo yishimiye ko abantu bose baba gutyo ngo batwarwe na satani nubwo yari yashyizeho igihano cyo gupfa ntabwo yabikuyeho umuntu yari ahaniwe gupfa by'iteka ryose kuko yari yamubwiye ngo umunsi wariye kuri iki giti no gupfa uzapfa ubwo umuntu yahise aba umupfu kuko yari atandukanye n'imana ubwo ibyacu byari gupfa by'iteka ryose ariko mu rukundo rw'Imana kuko ntabwo yari kwisubiraho ngo umuntu ntagipfuye oya nk'uko umucamanza ibyo yanzuye bigomba kubaho Imana yahise ikubitaho inyundo ngo umuntu ibihembo by'ibyaha ni urupfu kashi yitijyaho ubwo nyine umuntu wese aho ari igihano cye ni ugupfa umunyabyaha egare urupfu noneho rero Imana mu rukundo rwayo ntabwo yashimye ko umuntu aguma gutyo umuntu Imana yahise imushakira uburyo bwayo muri bwa buhanga bwayo muri bwa bwenge bwayo bwo kugira ngo nanone yongere igarure wa muntu ibane mu ijuru nyine abantu basobanukirwe mu ijuru ni nko kubana n'Imana yongere imugarure ku Mana mu ijuru ntago ari ahantu ntahantu runaka ushobora gusanga nawe turi ari mu ijuru ubu niyo mpamvu nkubwira ngo ngende ndi mu ijuru ni uko nyine ubu nyine ndi kumwe n'Imana ni ryo juru uri kuvuga ni ryo juru mba ndi kuvuga nubwo papa nyine hari ahandi yanyimurira akantembereza akanjyana n'ahandi kuko nzi ko hari ahandi heza harenze nyine ahantu kunambaye uyu mubiri ndabizi ko ubu ndi mu ijuru kubera mbanye n'Imana none se kugira ngo umuntu abe mu ijuru bimusaba iki
ereka ndanyize uburyo yabikoze uburyo yanshyize mu ijuru ahita mvuka kuri yo nkava nkacika rya vuko rya mbere nuko yahise ishaka uburyo nanone ishyiraho undi muntu mpagararira nkuko wa wundi mbese yampagarariye agatsindwa icyo yagombaga gukora nuko kuko nge nari maze kuba umwe na satani ubwo yagombaga kunshakira ivuko rishya kandi yambaye umubiri kandi ari umuntu udafite icyaha imana rero yahise yihindura umuntu imaze kwihindura umuntu yohereza umwana wayo Yesu Kristo kugira ngo ancungure yancunguye ku ivuko ancungura no kugukiranuka Yesu yambaye umubiri aratungana ari mwisi ariko kuko nari nahanwe igihano cyo gupfa n'ibyaha byanjye byose abyishyiraho kugira ngo ancungure ni ukuvuga ngo kuncungura ni uko yagombaga kuza we aho wa wundi yatsindiwe wakatsindira Yesu rero yaravutse aranshakira ivuko rishya arangije aranankiranukira birakunda we yumvira Imana birakunda arangije yishyiraho n'ibyanjye byose noneho aba amboneye noneho gukiranuka kuzuye kudafite icyaha Imana rero irangije gushema Yesu kwa yemeye kuncungura niko gufata ibyaha byanjye bwabonye cyabwo umuntu amaze kuba umushyiraho kuko yagombaga gupfa iramwica imaze kumwica umujinya wayo urashira ku muntu wese ntabwo ari njye njyenyine ku muntu wese niko ijambo ry'Imana rivuga muri Yohana 3:16 ino kubandi bose kuri umukameramani nawe wunguye umwana naramupfiriye kumukubwe nta buriya ntago Imana ijya kutanga Yesu yari mutangiye abantu bose ahubwo imaze kumutanga ibonera abantu bose muri Kristo kuko Kristo ngo ibyaha byacu yarabyishyizeho abakorino bakabiri 5:21 ngo kuko utegeze kumenya icyaha Imana yamuhinduye kuba icyaha ngo kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka ku Imana urumva ko ari uburyo Imana yabikoze ifata ibyaha ibikura ku bantu ifata ubutungane bwa Kristo ibitubaraho none yarangije kumwica rero iravuga ati ibyaha by'abantu bose n'ubugome bwabo sinzabyibuka ukundi Imana rero ivuze gutyo bitamenya mvutse ibikora kera ntarabaho nawe utarabaho n'undi utarabaho kugira ngo ninzavuka nkamenya aya makuru nkayemera ibyo bintu bimbarweho nubwo yapfiriye abantu bose ariko rira jambo tuvuze ngo kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwa iki ubugingo buhoraho umwizera wese kumwizera rero warumbajije ngo si umuntu yamwizera gute bisaba iki kujya nyine umuntu ubwo ni nako kujya mu ijuru iyo wemeye mbese ni nk'impano ni impano yatanzwe ku bantu bose kandi iryo jambo abantu bararivuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane ngo byatumye itanga umwana wayo w'ikinege ngo kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho Imana rero mu rukundo rwayo yakunze abantu bose itanga Yesu kugira ngo sibanganye ubunyacyaha bw'umuntu kugira ngo rero bikubarwe nta n'ikindi wakora ntabwo ujya gusenga ibunaka ntabwo ujya gutanga ngo ibya 10 n'amaturo ntabwo ujya kuririmba ntabwo ujya gukora imirimo kandi wowe Imana yavuze ko uri umunyabyaha wakora utanakora niyo mpamvu rero Imana imaze kukubonera umucunguzi wayitonze anjijishanga ngo ntabwo ari ngombwa kutanga ibya 10 n'amaturo ntabwo ari ngombwa kujya gusenga ibunaka ntabwo ari ngombwa kugira ngo wicungure ntibyashoboka oya riga none se kusenga babivuze kwicungura iyo ugiye gusenga uvuga ngo uko gusenga nibyo bibasha kongera rega umuntu ahita arwana ashaka n'uburyo yasubira ku Mana Adama akimara kuvanwa muri Edeni yakoze amayeri yo kwiyambika ibicocero ya masengesho n'ubucecero abantu bari kwiyambika bibwira ko ari byo Imana izongera kubareberamo noneho ibagaruka ibagarure wapi ntabwo Imana mu muntu nta kintu kimuvaho ngo Imana imwemere imubyare ahubwo Imana yatubyaye muri Kristo wenyine ni watuboneye gucungurwa nako gukiranuka kwera kutagira ikizi ariko nyina aho ngaho ntabwo ndi kuhumva neza kuko ukoresha amagambo akomeye ngo ntabwo ari ngombwa ko umuntu ajya gusenga ngo ngugira ngo gusenga nago bikugarure ku Mana gusenga nago bivuze ngo no gusenga kugira ngo nyine bikugarure ku Mana ubundi gusenga ni ubusabane ni ikiganiro nge niba numva neza isengesho cyangwa ikiganiro cyande nande ni ikiganiro umuntu agirana hagati ye n'Imana ye ntabwo Imana ku munyabyaha utarabyarwa ubwa kabiri ntabwo Imana iravuga ngo amasengesho y'umunyabyaha ni ikizira
kuwite none se kumunyabyaha ubwo ndi kuvuga kwa byawe nayo wagiye mu ijuru kandi aho niho uri kurenga rero umuntu utarabyarwa n'Imana nkuko nguko ntago yemerewe gusenga ye ntago yemerewe no nibyo bya 10 se ku Kristo ariwe watubereye cya 10 n'amaturo oya nagari ituro rizima ubundi ibyo bya 10 bari muri kugenda mubesha besha ngo nibyo ngo bizabajyana mu ijuru n'amaheri nyine yandi satani yakodesheje abeshya umuntu ngo Imana irababeshya ngo nimurye n'ubu ngo satani aracyabeshya abantu none turi kugana ngo nibatanga amacuturo ngo nibaje gusenga turi kugana ku muzoko kugira ngo ibindi tuzabigane mu gice cya kabiri ubundi ni iki kintu kizajyana umuntu mu ijuru ikizajyana umuntu mu ijuru nibyo ngibyo Imana yakoze itangira abantu Kristo abisi bose kugira ngo babashe kugira gute kubona ubugingo nuko umuntu areka imirimo ari gukora ari irimo ibyo twari tudashatse kudetaya irimo gufasha cya 10 nibirimo no cyakora gufasha mama gufasha nanye ndabikunda kuberako iyo mfashije nanye ngira neza bigirira kamaro nyine umuntu nkanje bigirira kamaro umuntu nkanje kandi nawe biguha security no kutiba biguha security ati bitarimo nyine ibyo ndi kusobanura abantu ko atari byo bikujyana ku mana ahubwo bigirira neza abantu ariko yugirira abantu niyo mpamvu nanone muri Yesaya ibice 40 wa mbere avuga ngo nimubwimpumuriza abantu banje nibwira ibyururutse imitima yabo nibyo nukuri nibyo ndi kuvuga niba umuntu agiye kubikora ukaba uri kuvuga yuko nibihumuriza abantu ibihumuriza abantu nibi nuko muhumure murekeraho ibintu murimo gukora mwizeye ko aribyo bizabajyana mu ijuru ahubwo mwizere ibyo umucunguzi yabakoreye kuko umucunguzi yarahagarariye abantu bose n'ubundi nk'uko Adamu yahagarariye abantu bakaba abanyabyaha niko umucunguzi noneho we yahagaze mu kivuga abikora neza aratungana ari no mu mubiri mu gihe wowe uri kuvuga ngo uri gutungana kandi byarakunaniye ukabeshya aho uri hose kandi byarakunaniye ariko umucunguzi yabikoze neza uko niko duhumuriza abantu ko Yesu Kristo ibintu byose yabirangije ubwo rero uwakira ibyo umucunguzi yakoze ahita ahabwa ingurane abavanywe muri rwa rupfu agiye mu bugingo aba agiye mu ijuru nk'uko ndi kuvuga ko n'ubundi ndi mu ijuru mu buryo bw'umwuka okay reka nizere neza ko muri kudukurikira muri kumva ibyo bari kutubwira gusa nge ndarenzaho ko ibi ni ndavuga ko ndariko wenda imyemerere yawe nuko wenda ariko uri kunabizi nibyo reka nuko uri kumva nyine tubyite ko ni imyemerere yawe kuko twanze gukondana wenda ngo tujye mu madini ngo tuvuge mu madini ni wowe wabinyigize ni papa wowe ni wowe wabikugize ariko hari n'undi muntu uri hari uvuga ngo nanjye ndi kumva ibi bintu bimuntu avuze nako ndi kubyumva kimwe nawe nawe igitekerezo cyawe gishyiraho hasi muri comment nurangiza ni wifuza n'umwanya nawe ushaka kugira ikindi kintu tubwire iki ndabizi ikiganiro zajya akora gisubiza wowe nzajya nkikoherereza nawe ukirebe nugira igitekerezo nawe ukigiraho nawe uzageza ukigire igitekerezo cyangwa se hari n'igihe ashobora kutwunganira wenda ari uwakunganira hari uwakubaza ikindi kibazo se wanakwifuza kuza none akanabikwibariza amaso ku maso ikibazo ni karibu ariko igice cya mbere basi iki kiganiro reka tugisoreza ahangaha nagomba nifuza ko tuzajya dukora iminota myinshi cyane abantu bazajya basimbuka kuko dukoze iminota myinshi ajya bayisimbuka reka mpari no kubwa data hari igihe bayisimbuka akavuga ati reka simbuke akagenda we ntari yakumvisha ikimufitiye umumaro kubera iminota abona ari myinshi reka dutangire dukoresha iminota mike kugira ngo n'abazaza bazajya babizera iminota tugiye gukoresha tuzajya tubigendanamo neza nuko ndi mwijuje hanyuma reka rwose nshimire cyane kuba uyu munsi waje tugatangirana igice cya mbere cy'iki kiganiro kare nagiranye igice cya mbere cy'ikindi kiganiro n'umuntu nawe ufite izindi nyigisho ari gutanga zijyanye n'imibanire zijyanye n'umupapa n'umugabo zijyanye n'imibanire yo kubana urushako imikorere urubyiruko ukuntu dukwiye kubaho mu isi ese dukwiye nyine ubumenyi butandukanye ubwo rero tuzajya tugira abantu baduhereza inyigisho mfite abantu bagera kuri 4 bafite inyigisho zitandukanye nzajya ngenda negera tukaganira nabo ubwo nawe niba uri kudukurikira ufite ikindi kintu umva wasangiza abantu badukurikira kifite icyo cyamarira abo bantu byahumuriza abo bantu nk'uko twabibwiwe umva hari irindi humure nawe ufite nawe wanyegera waca munsi hariho nimero zanjye ukanyandikira ubone nanjye nkazakora akazi ka papa nishimye hanyuma Imana iguhereze umugisha rero wakoze cyane reka nizere ko mu gice cya kabiri utazabura
ntago tuzayadutsinda byose ngiye ndi kwifuza ko igihe kitakugoye ari bishoboka twaje dukora rimwe mu cyumweru ari bishoboka twaje dukora rimwe mu byumweru bibiri cyase rimwe mu kwezi ari ibyo uzajya bigushobokera nange ndahari kubgaho abantu nawe niba uhari ubwo tugiye gufatanya uru rugendo ari n'igihe ushobora gusanga ukuri kubyumva waribeshye ugasanga hari umuntu ukuyoboye ntabwo nibeshye n'ukuri ubwo abantu nibaze mbabwira n'ibindi byinshi namwe niba mwumva ari byo mwamubwira Imana ibaho umugisha kandi ni karibu cyane kora subscribe kora like na comment ubundi ukora kukazogera kugira ngo ibitekerezo dutanga nawe ikiganiro cyacu dushyiraho cyose giye kugereraho kugi wakoze cyane Imana ibaho umugisha.